Cyangwa icyuma? Ni icyuma nshaka wowe. Urashobora. Noneho wakibonye. Oya, tugende. Nawe nabonye icyuma. Oya, oya. Reka ndamubwire. Oya, oya, bamubwire ukuntu byagenze. Muzabwira ahita bijyamo. Ejo batwaye ikintu cyo gutunda amaboko. Uramuca. Ubwo twigendere. Urabona najya guhora amafaranga ninywera inzoga, ibyo kuvuga ngo ngweke, oya, nuko nywera inzoga, ibyo bindi oya, ayo mishinga yindi mpamvu mbwira ni ku ruhande. Oya, oya, oya. Oya, dore, dore. Ni ku ruhande. Papa, dore ukuntu tugiye kubitangira rero. Oya. Oya, nagufatira, ufite icyaka cyinshi cyane. Wayima, wayima. Aya, yewe umuvandimwe naramubonye, umuvandimwe uramenye mugenzi wanjye umwana wawe. Agiye kubivanga rwose. Arimo araduca. Ntukabure icyo nywa ndi kumwe nawe. Ariko reka mbabwire akantu mutazi buriya. Nikoririmbira akaririmbo. Mbaririmbire. Yesu w'iroko. Oya, oya, aririmba ikinyarwanda, ntabwo aririmba ikinyarwanda. Urimo arashaka kutwiba ubu. Mariya, Mariya, Mariya nkunda rwose. Oya, aririmba Claudina. Mariya, mwese muririmba Mariya. Ibintu byo kujya mugura inzoga imwe byo ntabwo mba bishaka. Oya, nagusomeza nawe uravuga ngo Mariya. Icyampa nkahura n'umugore. Ndumva nshaka umugore. Umugore tugira. Barashaka umugore tugira. Oya, wabonye icupa n'umugore uramuha. Umugore turamuguha. Baje gushakira umugore. Soma inzoga, soma inzoga utazareba. Isomye no ngo urukundo rw'abantu iyo ruri mu gihugu barashaka yuko wababajije amagambo ngo inzoga zakuretse mu bwonko. Wasinze kandi wasinze. Yasinze twanyweye. Umusinzi w'i Paris, n'umusinzi w'i Kigali, n'umusinzi w'i Serena, n'umusinzi w'imigina, arasa inzoga, arasa inzoga. Muri abaraperi muri iki ibi ngibi bijya birambiwe, munsubize ibyanjye, munsubize ibyanjye, ndabirambiwe, munsubize ibyanjye. Abanyarwanda. Ngiye kubahereza inzoga muririmbe ibyo nta numva, muririmbe ibyo numva. Reka, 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 reka. Icyo natangiye ngo nawe tujye ku bakobwa. Wenda aje humura. Ntabwo turakiriya pe. Uyu nguyu. Ni jyewe banyita gutyo. Oya, oya, ntabwo nagusomye yambaye imikara. Turamugurira ikigage. Ari hepfo n'inkoni byewe nkanga ngewe. Hano hepfo. Twatetse harya iki? Ibijumba n'amateke. Wowe urasigara hano. Urumva genda banza. Ifiriti y'inyama. Mu rugo iwacu dufite imbeba nyinshi cyane turanaziteka. Umva, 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 umva. Inzoga bayimaze. Reka ubuze. Oya. Nanze ngiye gutyo mbona. Arakubeshya. Ngiye gutyo mbona. David ndakomeza nitwe n'ishaka Njye nakoze Generali Nkoko. Arakubeshya, ni amapeti afite. Izina rimwe. Umusore n'umusirikare utagira amapeti. Data sheri, sheri, njyewe urumva. Ibyo bintu byo kunywa wabigura. Eh? Sayanjye se sinakuguriye n'inzoga. Shaka usebye njyewe. Data sheri. Muhereze. Reka ngurire. Uriya nseka tumva. Data sheri. Amundira niga. Amuka mu bigunda aho ngaho. Cyo mu bigori. Inareba ariko ni Nawe ntabwo amapeti afite. Uyu ni umugore wanjye. Haleluya. Amen. Umva nkubwire, ukuntu ibintu bimeze aha ngaha, urumva? Kwanza urumva? Ntabwo ngutangiye. Egera hino. Ubu kwanza noneho urugendo turarusubitse, dusubire kwa cyaba ari kinini. Oya. Kwa Ildefonsi. Njye naragukunze nagupfira. Wakabanyije amagambo tukajya ku gikorwa kitujyanye. Tukajya kuzinywa zitarabatarazi. Kwanza abagore njye sinkunda abagore. Uri ikigoryi n'ubundi wowe. Ariko ndibutsa Wowe ikigoryi. Wowe ikigoryi. Wowe ikigoryi. Urata amapeti. Abantu banini ni Njye nanga imbwa nkahura nayo. Urandeba iriya mbwa nkirantwara umukobwa mukuru. Ariko uriya mukobwa afite ikibuno we. Wanzoga uriya mukobwa mumishurire mu nzamumu. Afite ikibuno wagira ngo ni ikigo. Ariko racu nzamurongora. Aribeshya. Ndagurishya n'ishyamba ryanjye. Riri kwa Kabuga.